nahamagaye Uwiteka mfite umutima w'ukuri, yumvise ijwi ryanjye ankura mu ngorane. Ijoro ryari ribi ariko umucyo we wari mwinshi. Yahinduye agahinda kanjye kabamo ibyishimo. Umuyaga yamfashe ukuboko anyobora mu gihugu cy'isezerano. Buri ntambwe yagendanye nanjye. Mu rukundo rwe niho mfite umudendezo nyawo. Nahamagaye Uwiteka aransubiza. Urukundo rwe n'ubuntu bwe byabohoye umutima wanjye. Mu muriro no mu mvura ntazigera nsiga. Azoroshya ububabare. Inzira yari ndende n'umuzigo uremereye, ariko mu maboko ye nahabonye amahoro. Mu majwi acecetse atuje yansanze aho ndi. Mu muyaga yamfashe ukuboko anyobora mu gihugu cy'isezerano. Buri ntambwe yagendanye nanjye. Mu rukundo rwe niho mfite umudendezo nyawo. Nahamagaye Uwiteka aransubiza. Urukundo rwe n'ubuntu bwe byabohoye umutima wanjye. Mu muriro no mu mvura ntazigera nsiga. Azoroshya ububabare. I called to the Lord and answered me. Iyi ndirimbo ntabwo ari amagambo asanzwe yanditswe ngo yumvikane neza gusa, ahubwo ni ubutumwa bukomeye bwerekana urugendo rw'umuntu wahuye n'ibigeragezo byinshi ariko agasanga ibisubizo nyakuri biri mu kwitabaza Imana. Iyo dutangiye twumva amagambo agira ati I called to the Lord with a heart so true, ahita twibutsa ko gusenga nyakuri bituruka ku mutima wicishije bugufi. Hari igihe umuntu ageraho akumva nta handi yacikira, nta muntu umwumva, nta gisubizo abona, ariko yahamagaye Uwiteka bivuye ku mutima, ijwi rye rirumvwa. Ibi nibyo iyi ndirimbo ishaka kutwigisha, ko Imana yumva gutaka kw'abayishaka by'ukuri. Mu bice bikurikira indirimbo ivuga ku mwijima n'umucyo. Uwo mwijima ushushanya ibihe bikomeye, intimba, kwiheba no kuba umuntu ashobora kumva yataye icyizere, ariko umucyo w'Imana uvugwa hano ni ikimenyetso cy'ibyiringiro n'agakiza. Iyi Mana
gutabara ntabwo ihindura gusa ibibazo byawe, ihindura n'umutima wawe, ikaguha amahoro n'ibyishimo by'imbere. Amagambo agira ati through the storm he held my hand, atwereka urukundo rw'Imana rutadusiga mu bihe bikomeye. Kenshi twibwira ko Imana iza nyuma y'ibibazo, nyamara ukuri nuko iba iri kumwe natwe no hagati mu muyaga. Iradukomeza, ikadufata ukuboko, ikatuyobora no mu nzira tudasobanukiwe. Hari kandi ubutumwa bukomeye mu murongo uvuga ngo he answered me. Ibi bitwibutsa ko gusenga kutajya kuba ubusa, nubwo igisubizo cy'Imana kidahora kizi uko twabitekerezaga cyangwa igihe twifuzaga. Kiraza kandi kikaba ari cyo cyiza kurushaho. Hari ubwo igisubizo kiba amahoro mu mutima, indi nshuro kikaba imbaraga zo gukomeza urugendo. Iyi ndirimbo kandi iduhamagarira kwizera no gukomeza gukomera ku Mana no mu bihe urugendo ruremereye. Umurongo uvuga ko inzira yari ndende n'umuzigo uremereye werekana ubuzima bwa buri munsi, aho twese duhura n'ibitugerageza, ariko ubutumwa nyamukuru nuko mu maboko y'Imana habamo amahoro nyakuri. Iyi ndirimbo ni ubuhamya bw'urukundo rw'Imana rudacogora. Iratubwira ko uko byagenda kose Imana itajya idusiga. Iyo twitabaje mu by'ukuri iradusubiza. Niba nawe hari icyo urimo kunyuramo, niba nawe hari ibyo uri kunyuramo uyu munsi, fata aya magambo nk'ihumure. Hamagara Uwiteka, azagusubiza kandi azaguha amahoro arenze ko ubyumva. Niba wakomeje gukunda indirimbo zacu zisobanuye mu kiganiro cyiza, iyi ngiyi ni Pacific Gospel mu kiganiro ijwi ry'umucyo. Reka indirimbo tuyumve yose uko yakabaye tutayivugiramo, kandi wowe udukurikiye udukunda, komeza uryoherwe n'ibiganiro byacu. I called to the Lord with a heart so true. He heard my voice and He pulled me through. The night was dark, but His light was bright. He turned my sorrow into delight. Through the storm He held my hand, guided me to promised land. Every step He walked with me, in His love I'm truly free. I called to the Lord and He answered me. His love and grace set my spirit free. Through the fire and through the rain, He'll never leave me the pain. The road was long and the way it was steep, but in His arms I found my peace. Whispers soft to quiet air, He met me there. He met me there. Through the storm He held my hand, guided me to promised land. Every step He walked with me, in His love I'm truly free. I call to the Lord
my spirit free.